Kubera ko nari menyereye abambwira ijoro, nti ni uw'ijoro se? Nari menyereye abanjyana ejo bakangarura, nti ni uw'umunsi se? Arambwira ngo ni uw'ibihe. Ntitugariwe n'ishantu, uzankwa ngahe wowe? Urumva twari abaturanyi, twari abajama. Uzanywa ngahe? Ati se wowe urashaka ngahe? Mu kwa kabiri nari natashye ubukwe bwa mukuru wanjye duhuje papa, amburira umwanya kubera umwanda n'inzara, amburira n'uwo gutanga indabo ku bashyitsi. Cyokora bari baramukoye 500, ndabyumva, mpera kuri ayo. Nibwo bukwe natashye ku manywa, kuko indi minsi mikuru yajyaga iba nasinze. Mukuru wanjye ndamubwira ngo mukuru wanjye bamukoye 500, nanjye uzaba 500. Ati ndumva ari menshi, ntuzabona nangahe? Ni 400. Ntiyanshakire unkwe tugende. Ndamubwira ni mushumba, izi ni inkwano zanjye, aya 40 ni icya 10 cy'inkwano, aya 360 ni ishimwe. Ati ye, ati ye, ati ntibibaho. Hari abagura ibikombe, bakagura amatasi, bakagura amadongo. Ntibyihorere, nzarira ku byo nsanze, umubwire ngo arakoze. Ntibazi ko data ari we wariye inkwano, yankoze isoni se yaraziriye. Iyo habaye akabazo ndaza nkamubwira, ntibyakomeye mu rugo papa, rumbi mfashemo wayariye yose. Nagiye kubona mbona umugabo, mbonye umugabo aciyeho, mbona ahagarukanye n'inshuti yanjye. Inshuti yanjye yicara aha, umugabo nawe yicara aha, akajya amubaza icyanywa, iryo jambo rikanyura aha. Aramubaza ngo uranywa iki? Undi arasubiza ngo, uyu yaravuze ngo chéri uranywa iki? Undi aravuga ngo orange, undi aravuga ngo na brochette, undi nawe ii zingahe? Undi nawe zibiri. Bikubeshya ko bagukunda. Uko niko navuyemo ndasara. Nasaze igihe gito, igihe kiragera ndesida kuva muri uru Rwanda. Mva muri uru Rwanda nshaka kwigendera ngo njye i Burayi, kuko inshuti zanjye zose nayo mfite zari i Burayi. Ningera i Burayi nzaruhuka. Nabaye inshuti y'Uburayi, ariko Uburayi buranyanga, kuko nashatse ibyangombwa njya muri Uganda, nshaka pasiporo, nitwa Umunyankore uvuka aho bita Imbarara, nitwa Mbabazi Pamela. Ubundi amazina yanjye nitwa Mukamurenzi Zulfati. Uwiteka nyemeye yanyise Debora, naryo riri mu byangombwa byanjye. Hama ngezeyo nise Mbabazi Pamela, ngenda ndi Umugande, mfatirwa ku kibuga cy'i Paris, barandipotinga, ndagaruka, nza gufungirwa mu Bugande ntari Umugande. Uko niko banange bambuzaga uruganda ngatsimanyi wadde wadde nokamu, naye nga ndi Munyankore, nga nvuka eyo Embarara, ate ngasimanyi wadde Orunyankore. Nogamba ki ngasimanyi naye ngo ndi Munyankore? Ovuka wa? Erukungiri. Ate simanyi n'Erukungiri ewa? Ndavuze ngo nivukaga Rukungiri, ntaze n'aho ariho, ngo ndi Umunyankore kandi ntahazi. Ubuzima bwaje gukomeza, igihe cyarageze ndafungurwa. Ni ubuhamya burebure utavuga muri iyi minota nsigaje, ariko naje gufungurwa, mbwira abo Kigali, ubwo ndi kuvuga abana twari duhuje papa. Uwo papa mvuga, mama yari yaraciye inyuma mubyara we. Abo bana rero mva twarakuranye. Hama igihe cyaje kugera, umusaza wanjye muto anyoherereza amadolari 300 ngo nshake uko ntaha. Ariko uburyo navuye muri gereza ntibwari uburyo bufututse bwampesha ibyangombwa. Hama rero nahise nohereza, ndavuga n'ubundi naje ngiye i Burayi, reka nongere nsubire i Burayi. Uko niko nateze bisi njya i Burayi. Nagiye i Burayi, nyura Kenya, ndakomeza njya Tanzania na bisi. Ngeze Tanzania bisi irahagarara, mfata ubwato. Ubwato butwara abantu ntabwo bwari kuntwara, kuko nta pasiporo nari mfite. Nagiye mu bwato butwara imizigo. Ubwo bwato bwarantwaye bugeza Zanzibar. Ntibugomba gutwara umuntu kereka bano. Bakoramo nyine, nibo navuga abakarani, sinzi, batandiboye. Urumva, kugira ngo ntagaragara, bagiye kumpisha hasi aho moteri ziba. Nari ndi kumwe n'akana k'imyaka 2. Uyu mwami ndi kuvugira yahadukuye tutamuzi. Naje gukomeza urwo rugendo, ngarukira aho bita muri Komoro. Muri Komoro nasohotse neza, ariko ngeze nka hariya kuri ya kaburimbo baramfata, barasifura ngo garuka. Naragarutse, bampa bwa bwato ngo bunsubizeyo. Bigeze hagati mbwira umupilote: "Ntiwamfashije nkikomereza i Burayi?" Udufaranga nari mfite ndatumuha, nuko azana akato gato n'ingazi, tunaga umwana imbere, nanjye njya inyuma, turakomeza dusubira i Burayi. N'uwo mwana wanjye namunaze mbere mu kato, hama ngenda akurikira, tujya aho bita mu kirwa cyitwa Noir. Icyo ngicyo nakigenze n'amaguru kurinda nkirangiza, ngarukira mu kirwa cyitwaga Mayotte. Mayotte, urwo rugendo rwari rwantwaye ukwezi kose. Nageze Mayotte, nahageze saa 10 z'ijoro, mba ahantu gutya mu gashyamba, ndindira uza kuza kundindi kumfata. Yangezeho saa 9. Saa 9 yarantwaye, anjyana ahantu, angurira amata, angurira n'umuceri w'ipirawu, anshyira mu modoka. Ngeze mu muhanda nsanga umukwabu. Muri uwo mukwabu baramfata, nsanga umukwabu uri kwirukana Abanyafurika. Naragiye nsanga Abanyafurika benshi cyane, benshi. Mwa bantu bakunda i Burayi, ariko Imana ihindura ibitekerezo, ntaho itaba. Baduha, njye nahamaze iminsi 3. Iyo minsi 3 batubwiraga ko tuzicwa n'ingona, ntabwo nabonye zindya, ko ku munsi wa gatatu uwo mwana wanjye yagize inzara, atangira kujya ajya muri ba bazungu akababwira ngo: "Papa, ndashonje." Uwo mwana rero byaje kurangira umuzungu umwe atugiriye impuhwe, yavuze ngo: "Ninde nyina w'uyu mwana?" Mu Gafaransa gake nari narize kuri APACE, numvishe hajemo kumenya ko ari njye babajije, nzamura urutoki nisemwa. Data arantabara, numva avuze ngo: "Un, deux, trois." Ako narakumvishe, mbatura umwana, turiruka. Udusarubeti n'utwenda nari mfite byasigaye aho. Nasubiye imbere ntazi aho nerekeza, ariko amaherezo nsubira muri cya kirwa. Za nzira nagarutse zose naje mfungwa. Kugera muri Kenya nafunzwe, kugera muri Uganda nafunzwe gereza zirindwi. Nta gereza navuyemo neza habe n'imwe. Iya Komoro yari agahebuzo, ko navuyeyo bamviyoye, batayo yose yari ihari. Aho narahanyuze, nta yindi nzira n'imwe nari mfite yo kuva aho hantu uretse kwemera icyifuzo bari bampaye. Abari ku irondo bansabye bose kuryamana nawe, ndababwira ngo nta kibazo. Byageze mu gitondo amaguru atitira, kugera mu gitondo ntahagarara, nta wamaye amazi cyangwa jus, ahubwo bampakije ubwato. Nari ngiye gukora urugendo rw'iminsi 10. Ubwo bwato nabusanzemo amaronji, nabashe kubaho, sinyangira ubwoba bw'inzara, kuko aho ndahibuka ko nahavuwe. Igihe cyarageze njya muri Kenya, ahasigaye hose narafunzwe. Zanzibar nafungiwe mu bwato iminsi 4. Naje kugera muri Uganda, njya gucumbika ku nshuti yanjye, nkajya ndara ku rubaraza. Igihe cyarageze yampaga ibiryo, ariko hari ibyo ataguha, irindazi, uduki. Rero biba ngombwa ko ntangira umwuga w'uburaya. Natangiye uburaya ngo mbone amata. Ntabwo nigeze njya mu buraya ko nshaka kuba indaya, ahubwo nagiye gukora uburaya kugira ngo nanjye ngire icyo mbona. Ariko kubera ibikomere byaje kurangira ntakibaye indaya gusa, ahubwo mbaye indaya y'ingome. Mutima wanjye ngambira gusenya ingo kubera inshuti yansenyeye ingo. Namenyaga ko uri umusore sinjyane nawe, ariko namenya ko uri umugabo tukajyana, kandi nkakora ibishoboka umugore mukaza kuvugana. Ibyo byose Imana yarabirebaga. Naje kuva aho ngaho njya muri Sudani. Naho nari naragiye nkomeza umwuga, ariko nkajya ndyamana n'abarwayi kuko nibo bampaga amafaranga menshi. Naje gukora contrat y'umugabo umwe, yari umuminisitiri. Buri cyumweru yampaga 1000 cy'amadolari. Naje guhinduka umwana w'imyaka 25 ufite amafaranga menshi. Nagendanaga 20,000 mu mufuka by'amadolari. Ayo mafaranga ntacyo yamaze kuko nayakinnyemo ubuzima. Narabyukaga mu gitondo, saa sita nkarya muri Egiputi, namara kurya nkurira indege nkataha. Nafashe ayo mafaranga, ku wa gatanu nkarara Dubayi, ku wa gatandatu nkagaruka muri Sudani. Ayo mafaranga ndayakinisha, ngera aho ntangira kugura nanjye abasore, nihindura sugar mummy ku myaka 25. Niho naje kubona umusore, ndamubwira nti: "I don't like you, I don't need you, just I need a baby for you. How much you need?" Nari nkeneye umwana kuko uwa mbere isi yari yaramuntwaye, ambwira ko ntazongera no gupfa numvishe ijwi ry'umwana. Niyo mari numvaga mfite yonyine kunyima ijwi. Rero nasambaniye amafaranga kugeza ubwo mbona amafaranga agura umwana. Ndavuga ni sinshaka umwana nzongera kugira umusore umumbaza, ngiye kugura uwanjye hatazagira umumbaza. Uwo ni umwana mfite wa kabiri, naguze 6000 by'amadolari. Umwana naramutwise huzuye inda yujuje ukwezi nahise ndwara. Ndavuga ngo ibyo ari byo byose abarwaye sida niko bamera. Mama na barumuna banjye bose n'umubyeyi wanjye bose bishwe na sida. Ndavuga ngo nta kundi nyine, ni iki nanjye nari nsigaje. Inda yuzuye amezi 6, ubuzima bwarananiye ko nabaga mu bitaro gusa. Byaje kurangira inda yujuje amezi 7, nshakisha uburyo bwo gutaha mu Rwanda. Nta kindi, kuko buri mezi 3 washakaga viza. Amafaranga yose nayo mfite nayasipendinze ndimo ndashaka viza. Nagize amahirwe ngera mu Rwanda mfite 2000 by'amadolari. Isi irambwira ngo abantu bazakubona bazaguseka. Ayo mafaranga nagiye kuyararamo muri hoteli kugira ngo abantu baze kunsura muri hoteli ntibanseke. Nari ndi muri hoteli Baoba. Nabaye muri hoteli, amafaranga ashize nsohokamo nta n'isengeri y'umwana nguze. Nasohotse gutyo, nshaka aho nihisha ndahabura. Cyokora umuvandimwe ajya kumpisha ikibungo aho bita Kabarondo. Nagiye Kabarondo, ngeze Kabarondo ubukene burankubita, kubera ko ubuzima bwanjye bwose, kugira ngo iyo sida itazampungabanya, nahoranaga drogue, nahoranaga urumogi. Ku munsi nanywaga ububuri 10 bw'urumogi, nanywaga kokayine, nanywaga heroine, nanywaga ibintu byose bidroga. Ibyo bintu byose nabinywaga kugira ngo ntazapfa ntonyoka nk'uko mama yatonyotse, kubera uburyo narwaje mama ndamuzi. Murihangana, ubuhamya mbuvuze kuva menye Yesu, ariko sinjya mbumenyera. Amen. Kera bwo najyaga nkupa, ariko ubu ndi kugenda amenyera. Igihe cyaje kugera ngiye kwipimisha, bansaba mituweli. Icyo gihe mituweli yari 1000, ndayibura. Ariko ahantu twari twicaranye hari abahinzi bavaga guhinga, nkajya njya ku kabari aho ngaho tugasangira urwagwa. Nza kubabwira ko mfite ikibazo cya mituweli, baje kunteranyiriza mituweli ndayibona. Amezi 8 arenga, ngeze igihe cyo kubyara, barambwira ngo nta muntu ubyara batamupimye. Nagiye kubyarira aho bita Rwinkwavu, bampimye basanga nta sida mfite. Nuko umutima wanjye wanezerewe nyuma y'ibyo nari nyuzemo, nibura nakiriye ko nta sida ndwaye. Mbyara umwana nzi ko ari umuhungu, ngiye kubona mbona ni umukobwa. Nari narateguye kumwita Hiro, birangiza mwise Shiro. Ubu ngubu afite imyaka 13. Ni umwana naruhanye nawe cyane. Buri munsi najyaga mubwira ngo nzitwa Icyeza. Ni umwana uhora mfashe nk'uko mfashe iyi papier hygiénique cyangwa serviette. Na bugingo n'ubu buzima bwe buhora muri njye gutya. Niyo umubajije ngo witwa nde, ahita akubwira ngo nitwa Icyeza kizeza umutima wa mama. Uwo mwana yujuje amezi 2 nasubiye iwacu Kimisagara, kuko wancumbikiraga igihe cye cyari kirangiye. Nasubiye iwacu, abo nari nzi bose, niho navukiye, niho nize primaire, niho mama yavukiye. Bagiye kumbonana uruhinja, mbona iminwa yabo yose yabaye amaventilateur. Nafashe umwanzuro wo gufata isorori, mpera urugo ku rundi nsaba ibiryo. Umwana yujuje amezi 4 yararwaye, arwara ama infection, biza kuba ngombwa ko mujyana CHK. CHK nabuze unkurayo kugeza ubwo ngiye gufungirwa inyuma. Nakuweho n'umudogiteri akora ahantu hitwa kwa Nyirinkwaya, yitwa Awazi. Uwo niwe wankuyeyo. Ndamanuka njya iwacu, nsubira iwacu. Mama yasize resitora, na bugingo n'ubibayo. Nsubira iwacu, mbasaba ibiryo, barambwira bati tugeze aha. Shima Imana ko ubuhamya bwanjye njya mbuvugira i Kigali kandi nkabuvugira hafi yabo. Bose babonaga nta yandi mahirwe, kandi nanjye nabonaga yararangiye. Niyo mpamvu iyo mpagaze mbwira abantu ngo haracyari ayandi mahirwe. Naje kuba muri ubwo buzima, muraza kwihangana, iminota irarangiye. Naje kuba muri ubwo buzima kugeza ubwo umwana yuzuza amezi 8 afite ibiro 3. Mbakabarore ko ari sida, ariko si yari sida, yari inzara. Iwacu Kimisagara nanyuzwe no kurara ku isima itagira ishuka, kuko irido yo nari narayisanze mu nzu umuhungu witwa Olivier yayisizemo. Ndamuhendahenda, ndamubwira ngo nsigire iyo rido. Ni rido yari iri ku rugi, iyo niyo twiyorosaga n'umwana tukizingiramo. Nari ndi mu nzu z'iwacu, ubuzima bunaniye, mfunga ya nzu nari ndimo, ntegereza urupfu. Nasabye umwana imbabazi, ndamubwira ni mwana, si ibi natekerezaga, imibare nayo nateye yarampindutse, ngusabye imbabazi, ngiye gutegereza urupfu, uraza gupfa, njye nzapfa nyuma. Imana si yabikunze. Ku munsi wa gatatu umupangayi wari hepfo yitwa Rutaganda yahise aza, asanga ndadundaraye mu kazu, ntegereje urupfu rw'umwana. Umwana ntiyarakirira, yarahebebaga, kuko no konka yari yarabivuyeho ku mezi 4. Icyo gihe arwara yamaze ibyumweru 3 muri bombone, agaruka atakibuka konka. Hari igihe uhura n'imvura y'ibibazo ukagira ngo ni wowe byaremewe. Naje kuguma aho, abapangayi banjye baza gufata umwanzuro wo kumbwira bati aho kugira ngo upfire aha, ngwino tuguhe akazi. Bampaye akazi kadahembwa, ariko bakajya bampa ibiryo. Yari inzu 3, nabaga muri imwe hagasigara 2. Indi ya kabiri yabagamo abahungu 2. Muri abo bahungu 2, umwe muri bo ubu niwe mugabo wanjye. Bose ndahaguruka ndabakorera, narabakoreye, nkabatekera, nkabakoropera, nkabakirira abashyitsi. Ntabwo bampembaga, ntibanyishyuraga inzu, kuko nasanze za nzu, buri nzu umwe ngo yishyuye umwaka, ngo undi 3, bayabakiye rimwe kugira ngo bagire ibyo bubaka. Byaje kurangira nkorera ibiryo mushiti wanjye umwe twari tuziranye. Igitondo kimwe arambwira ati ariko ntiwareka uyu munsi tukajyana gusenga? Ndamubaza ngo ibibazo ubona ufite, urabona ari icyihutirwa ari uko unjyana? Nibwo nari ngiye mu barokore. Nageze mu barokore mu itorero ryitwa Horebu, nkunda uburyo babyina. Ndamubaza nti mwaba mwabyiniye ubuntu cyangwa mwishyuye? Arambwira ngo twabyiniye ubuntu, uko umubyina ntimwishyura. Ati ndamubwira ngo ntuzongere kunsiga. Nari mbonye ahantu nongera kumva umunezero najyaga numva usa nk'uwo mu kabari, kandi nabyinaga nk'izo nabyinaga mu kabari. Sinabyinnye uko mwe mubyina, ko sinari mbizi. Nabyinnye ibituma nezerwa, kuko ninjye wari ukeneye umunezero. Ahandi yanjyanye, Imana yaravuze ngo ni njye ikoresheje umukobwa witwa Diane, ni njye wakujyanye mu bihugu wagiyemo, ni njye wakurinze kurwara sida, ni njye wakubereye Imana. Haguruka ubwire abantu ahantu uvuye, nzaguha umugisha. Hama nutanyemerera kubivuga uzasara. Nari nsigaye meze nk'umuntu wasaze kubera drogue n'urumogi. Nararunywaga, inyuma nkabona uducurama, nabumwa nkarara mbwira ubucurama ngo va vaho. Avuze ngo uzasara, nibuka ko natangiye kubona ibimenyetso byo gusara. Ndavuga ngo iyi Mana bisaba iki ngo uyikorere? Numva abantu baravuze ngo ni ugukizwa, nticyo gusa, ntindakijijwe. Uko ni uko nakijijwe. Ntabwo Imana yari imbwiye kuvuga, kandi icyo yari imbwiye kuvuga, yari imbwiye kuvuga aho mvuye. Rero Debora uri aha ni uwavuye aho. Ubutumwa yahaye isi muri njye ni aho navuye. Amen. Narahagurutse uwo munsi, ntabwo ari uwa kabiri. Nahereye ku muhanda. Uwo mpuye nawe ndamubwira ngo nakijijwe. Uwo duhuye ndamubwira ngo nakijijwe. Ndavuga ngo iyo Mana y'abarokore yabanye nanjye, ikaramuka yumva ntabivuga ndasara. Reka mbivuge ntarasara. Ndabivuga, ngera iwacu ndababwira ngo nakijijwe. Barambwira ngo wabaye ikintu, umurokore. Bati turaguciye. Nanjye mbasubiriramo ngo wallahi mwanciye igihe mwanyimaga ibiryo. Ahita avuga ngo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ha! Wallahi Muhammadi صلى الله عليه وسلم habitawezekana. Hayi, hari igihe abantu bagukubitira indahiro, ariko bagasanga hari umuntu nawe wakubise indahiro. Imana, ndagenda mbwira abapangayi banjye, nimuzi n'ibindi, nakijijwe. Ubwo rero kumva Imana iriho irambona narakijijwe. Bukeye njya gusenga ahantu, numva bagiye gusenga, mpita njya gusenga. Hari ahantu ku musozi wa Mo Kigali, naho natangiranye urugendo na Yesu. Munsi nagezeyo numvisha avuze ngo ndagukunda mwana wanjye. Ayi Yesu, urankunda? Ndamubwira, Yesu, ngiye kugukunda. Ndavuga wowe wenyine uvuze ko ndi umwana. Kuva mvuka nkura bavuga akantu akantu. Yesu shangiye kugukunda. Yesu naramukunze, na n'ubu ndamukunda. Yesu ndamukunda. Sinaterwa isoni no kuvuga uburaya, kuko Yesu yarabutwikiriye. Yesu ndamukunda, ndamuhamya, ndaburara, ndabwirirwa. Yesu ndamukunda, mubwira abahisi n'abagenzi. Ntabwo nafashe Bibiliya, ntayo narinzi. Yari yambwiye ngo vuga aho wavuye. Navuze ibyo Yesu yavuze gusa. Niba ushaka guhinduka, ukure imibare mu gukunda Yesu, mukunde uko uri gusa. Muhe urukundo, araguha ubutunzi. Muhe urukundo, araguha abantu. Yesu naramukunze. Haciye iminsi banyishyura inzu 30,000, ndabiterura njya gusigira Yesu inzu irangi, amajerekani abiri ya 30. Ntira cya kintu bakoresha ikiruro, ntacyo nari mfite, sinari kubona y'umuyede cyangwa umufundi. Mbwira Yesu ni ndagusigira uko mbizi. Yesu ndamusigira sha, ndamusigira. Ku cyumweru umushumba arebye irangi aravuga ngo uwasize irangi Imana imuhe umugisha. Umuhanuzi atashobora kuba uyu mwana atabyumvishe, ati rite kopi, ati ravuze ngo ugiye kumusiga isi mumenye. Uyu munsi impamvu isi nzi yose ni uko nasigiye Yesu irangi mu 30,000 nari mfashe bwa mbere nyuma y'inzara no kuba umukozi wo mu rugo. Ngeze. Ngeze mu rugo mbaza Yosefu, Joseph umugabo mbana nawe, ndamubaza ni boss, ati karame, ntingutekere icyo? Ati ahubwo icara tuvugane, numva hari icyo nshaka kukubwira. Nti ni igiki? Ushobora kumbera umugore? Kubera ko nari menyereye abambwira ijoro, nti ni uw'ijoro se? Nari menyereye abanjyana ejo bakangarura, nti ni uw'umunsi se? Arambwira ngo ni uw'ibihe. Ndamubaza ngo uzankwa? Arambwira ngo nzagukwa. Ntipugariwe n'ishani, uzankwa ngahe wowe? Urumva twari abaturanyi, twari abajama. Uzanywa ngahe? Ati se wowe urashaka ngahe? Mu kwa kabiri nari natashye ubukwe bwa mukuru wanjye duhuje papa, amburira umwanya kubera umwanda n'inzara, amburira n'uwo gutanga indabo ku bashyitsi. Cyokora bari baramukoye 500, ndabyumva, mpera kuri ayo. Nibwo bukwe natashye ku manywa, kuko indi minsi mikuru yajyaga iba nasinze. Mukuru wanjye ndamubwira ngo mukuru wanjye bamukoye 500, nanjye uzaba 500. Ati ndumva ari menshi, ntuzabona nangahe? Ni 400. Ntiyanshakire unkwe tugende. Umugabo wanjye Joseph arayambarira 400,000. Ntutinde, nta wundi ukurushya yame. Ati se azavamo ibiki? Ntituza, azavamo ikanzu tuzagenda. Ati hazaba dot, ntuzaba usaba ndetse tuzagenda. Yuuu, ndagenda njya mu rusengero naka enveloppe ebyiri sha, imwe nyishyiramo 40, indi nyishyiramo 360. Negera umushumba, ntumbwire Yesu ngo urakoze. Ndamubwira ni mushumba, izi ni inkwano zanjye, aya 40 ni icya 10 cy'inkwano, aya 360 ni ishimwe. Ati ye, ati ye, ati ntibibaho, hari abagura ibikombe, bakagura amatasi, bakagura amadongo. Ntibyihorere, nzarira ku byo nsanze, umubwire ngo arakoze. Hari abantu bajya babona n'uyu munsi niwe wangejeje aha, ninsoza aragaruka ntware. Bajya babona dukundana ngo ni uko mvuga uburaya. Mushumba sinabuvuze yicaye aha, aba niyo mvuze uburaya cyane arambwira ngo amavuta. Ibyacu babyivangamo, ntibazi ko data ari we wariye inkwano. Yankoze isoni se yaraziriye? Iyo habaye akabazo ndaza nkamubwira, ntibyakomeye mu rugo papa, rumbi mfashemo wayariye yose. Data akabingenzereza neza kuko ntiyifuza gukoza isoni inkwano zanjye yaziriye zose. Data ndabyuka muha izo nzu za mama, ndamubwira ninasabirije zihari, mfata ipiki, mfata isuka, nkuramo ibikuta, amagira salle ntari umushumba. Ndavuga ntufite ikibazo ajya aza ahapfukame. Yesu uzohereza abantu barushye baze bahapfukame. Imana yohereje abakobwa, yohereza abagore, yohereza abagabo, nshiduka habaye itorero. Dore aho niho nahereye muri iyo salle. Imana mwa bantu mwereka mbabwire ngo ndasojeje. Uwo mugabo nashakanye nawe ari umumotari winjiza bitatu kuko yararobaga. Ndamubwira nti waratomboye ku isi, niwe mugabo wabaye umugore, wabonye umugore, naho abandi baraherekeje. Ndaje nguhindure. Abantu baramwegereye baramubwira bati wa mugore uramuzi? Ubu ugiye gushaka uramuzi? Wa musore wubaye iki? Mwa bantu mwe, ko mfite umugabo ndamubona nkavuga nti toma idengrevo sikere ya drakayado. Ayiwe, ayiwe! Njya ndeba umugabo nkumva mbuze ururimi, nkavuga Igiheburayo kuko nicyo Satani atinya. Mani mu mugabo ukenyera umukandara ukinjira, Mana ijyana ibitekerezo nashakaga sha aho ndatuma mukumbura, ariko impa umugabo. Ntabwo ari ibikabyo kuko nkubwiye aho mvuye se ntuhazi, urumva nzi abagabo, ariko impa umugabo. Erega habaho abantu, hakabaho umuntu, hakabaho abagabo, hakabaho umugabo, habaho abagore, hakabaho umugore. Imana ikurinde abantu, iguha umuntu. Uwo muntu araguhindura, ahindura amateka, ahindura ubuzima. Wisaba abantu bazagusaza, asaba umuntu. Haleluya! Wisaba, amen. Imana yampaye umugabo rero. Umugabo n'uwo babwira ngo ntazanshobora, araza arambwira ngo: "Chérie, bambwiye ngo sinzagushobora." Ntibagushutse, uzaba unyikoreye se? Twigendere. Ngo noneho bambwiye ngo uri indaya butwi, ni nariyo, ariko sinkiriyo. Barambwiye ngo uyu musozi abagabo bari bamaze, ntihari kera, ariko si ubu. Uzi ukuntu bambwiye ngo urarwaye, ntitujya kwipimisha, ni make bambwiye. Umva nkubwire mama, niba ushaka impinduka wiyubaka. Isi nta muntu yateguye wo kukubaka. Niba ushaka impinduka ku buzima bwawe, wirwaneho. Nta muntu witeguye kukurwanaho, uhaguruke wirwaneho. Ese ubwiye ko nari mbonye nibura mu gihe nagendeye, aribwo nari numvishe unkwa, yari kuncika ate? Yari kuncika ate ngo ugende hazaza undi? Mbizi nte? Nuwa naramukuyakuye, ntihumure uzanshobora. Ariko wagerageje abaguca intege ntaba waretse kwihagararaho. Wa mama we, waretse kwihagararaho, ko niba umufite wagize amahirwe. Njye nabwiye Imana: "Ntuzateze amazu n'imodoka, ariko uteze Yosefu mundindire." Mugabo wanyemeye isi yanyanjamye. Imana niyo ibabaye abagabo, yari ikeneye aho intwikira ikangira uko nsuku yari ikeneye. Ntabwo Imana ishaka ko umugabo agutunga, kuko nawe atungwa nayo. Wowe reka umugabo agutwikira, Imana igutunge. Haleluya! Wisakuza ngo niyishyurire abantu, oya, shaka ifite amafaranga. Haleluya! Wireba umugabo ngo umureberemo amazu, ni ibyondo, ni ibyondo, nawe wabihagarika. Haleluya! Mugore uhindura impinduka ni uwiyubaka. Narahagurutse ndiyubaka rero. Yosefu aranjyana, mera kuri zeru, nemera imiteja, nuhira indodo, nuko ndabizamura. Twaje kuzamuka. Nakuriye Kimisagara, muri iyi minsi ubu ndi hano Nyagasambu, mpamaze imyaka 5 uyu. Ariko Imana yabanje kunyubakira hehe? Kimisagara. Benshi barahanze, inyubakira hahandi iwacu. Imana idukura kuri moto, iduha iya kabiri, idukura ku ya kabiri, iduha iya gatatu, idukura aho ducuruza imodoka. But byasabye guhindura, duhindura imyumvire, tugabanya ibiryo, tubika amafaranga, tugabanya. Umugore uhinduka arigomwa, umugore uhinduka arihangana, umugore uhinduka arara asenga. Imana yarambwiye ngo ni wowe ubitse umugisha w'urugo. Maze Yosefu yajya agenda, nkafunga umuryango. Ariko se mushumba, ko nsojeje? Tugiye kurya. Mushumba aratumpaye ingaha cyansura. Ego, babaha ikintu, aho bageze ntabwo bakirira. Kambabwire guhindura noneho ibitekerezo. Amen. Umugabo naramwicaje, ndamubwira: "Nturabona ko uzana 3000?" Ati: "Uranyemerera kuva uyu munsi ujya urya 1000? Abakubwiye ko nshoboka, ngiye kukwereka ko nshoboka. Njyewe ureba aha nijyanye i Burayi, njyewe ndigarura. Simfite nonaha, ariko mfite mu mutwe. Sinje kurya kuko njye narariye, sinje kwambara kuko narambaye, sinje kugushakaho amafaranga, njye natunze amafaranga. Nta nubwo nje kugushakamo iraha kuko nariye iraha." Amen. Senga amasengesho y'iminsi 3, mbwira Imana ngo umpe umutima we wenyine. Imana irawuma. Ndamwicaza, ndamubwira ngo: "Nshaka kukubwira uwo ndi we. Biriya bakubwiye barabeshya, ntabyo bazi. Reka nkubwire uwo ndi we." Umugabo wanjye namubwiye uwo ndi we kuva saa 6 ngeza saa 7. Nasojeje ameze ngo iyo mbimenya kera sinari kugushaka, byararangiye. Nasojeje arimo ararira gutya. Mfata agatambaro: "Ni chéri, niba utarabyemera ntacyo, tuzaba tubivuga." Arambwira ngo: "Si icyo, nibutse icyo Imana yavuganye nanjye." Imana yari yaranteguye muri we muri 2001. Ibinyujije mu mugabo witwa Rubanda, iramubwira ngo uzashaka umugore w'Umunyarwandakazi, ariko azaba avuye mu bihugu byo hanze. Uwo mugore azaba afite abana babiri, uwo mugore azaba avuga indimi kandi azaba ari mwiza. Ayi, ako iyo nkagezeho ndongera nkiyumva, nkiyubaka. Ubwo data azi ko ndi mwiza, abavuga ko ndi mubi babikurahe? Umuntu niba uvuga ko umuntu wese ubona ndi mubi afite abazimu. Nawe niba hari ikibi wambonye, tokesha, ufite abazimu. Amen. Imana iramubwira ngo uwo mugore uzananirwa, uzamubuza kumvugira, nzarara nkwishe. Nkunda data kuko arahabura. Hari abantu banga kuguha ibintu, bakabiguha ari uko ibahabuye. Uyu munsi igira abantu iguhaburira. Hari impinduka iri buze ku buzima bwawe, kuko hari abihabura. Ibasange mu nzozi bahabure, ibasanga aho bari bahabure, imubwire ngo uzongera nzakumena. Niba afite urusaku, imubwire ngo uzongera kuvuga nkufunge umunwa. Ariko yabirose, akarota umuntu amuniga, akabona umukiza, ko impinduka irararije. Amen. Ayi, mbona umugabo arimo ararira, arambwira ngo Imana yari yarabimbwiye ko ninkubuza izanyica, none ivugire twibereho. Aho kugira ngo uzavuge narapfuye, vuga twibereho. Amen. Ubuhamya bwanjye nibwo butubeshejeho. Aleluya. Imana iradutabara. Ndamubwira nti rero tugiye gukora. Twariye 1000. Mama, ntabwo abarya byinshi aribo bazatunga cyane, ahubwo abarya ibikenewe nibo batunga. Twariye 1000. Njye nariye 1000. Njye mu rusengero naturaga dodo, ariko ntari bubure desa, ahubwo nangaga ko zisakuza. Icya kabiri, umugabo wanjye nari naribitsemo ikintu cy'uko ntamusaba pampa. Uriya mugabo yanshatse umwana agize amezi 9. Sinari kumwaka pampa ko numvaga ataramubyaye. Igihe cyose nkahora numva izo desa nzazigura pampa. Imana nkorera igenda ituzamura, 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 tuba tubonye akamoto kacu, ituzamura, tuba tubonye akandi, ituzamura. Abantu bakanuye, bashinyuka ngo ntituzashobokana, turashobokana. Ngo ntiruzamara kabiri, rurakumara kabiri. Abantu bavuga, twahanyura ngo twahanyura ngo twahanyura ngo twahanyura ngo turaza. Guhinduka ugahindura abandi. Ubuzima bw'umugabo wanjye ndabuhindura. Wibuke ko njye nari mfite inzu. Mama, kuba ufite urugo, birashoboka ko wagira ubutunzi kurusha uwo mubana. Bubyaza umusaruro, wibibyaza agasuzuguro. Amen, aleluya. Erega uko wagira kose azagutwara, kuko si we wamwise umutware. Emera gutware. Haleluya. Nawe umutware umutima sha. Ubwo se yari kujya kureba abandi kandi nagwatirije utuzu? Maze ndazana amafaranga nkajya muha, ubundi nkamuhata isengesho, nkamuhata isengesho. Nibuka ko ari amafaranga nibatayishyura ingwate bazatwara iz'iwacu. Urabyibuka? Yamara kujya ku kazi nkamubwira nti data guha umugisha, nkajya mu nzu sha, nkajya mu nzu moto zose nkazisiga. Izina rya Yesu, singa ndaziciye, maringa ndayaciye, torovizeri ndaziciye, imipine tobo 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 tobo, agira moto isubira mu muhanda ni yose bajya bajya. N'Imana yabivuze mu Itangiriro: hagati yawe n'uyu mugore, induru ziri mu rugo zihiga wowe, inzara iri iwawe ihiga wowe, ubuswa buri iwawe buhiga wowe, ubukene buri iwawe buhiga wowe. Ndahaguruka, ndakubita, nkubita umuzimu wo hasi n'uwo hejuru, nkubita uwo hirya, nkubita uwo hino. Dore umugabo ngo ndamuhata ibiryo, maze nawe arabyibuha ye. Maze namusanze kuri Vaseline, muha amavuta, maze dore itoto riraza. Yayiwe, favor araziconga, mbona umugabo mbanye mwiza ni tu. Erega baba batwara rimwe mwabatonongeje. Njya mu mwuka, nkajya nimajina ko abakobwa bari kumureba, shwatu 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 shwatu. Uraho, uraho, ngo urazana impinduka, uraho, hagarara ubashwarature. Najya babona babonemo ibishwarature, nababona abona amaso yawe yarahengamye, nababona abona amatwi wayaciye, nababo uraho ngo ntibamujyana, baramugutwara. Haleluya, haleluya! Ngo umugabo wanjye ngo baramutwaye, washwaratuye abamujyana. Shwatu! Mba ndi mu mwuka, nkajya mu masura yabo, shwatu shwatu. Nimajina ko ahuye na Mariya, nti: "Mariya shwatu, Korotirida shwatu." Buriya aramubonye, abona ibibuno, shwatu. Buriya abonye ibiguru myiza mito, buriya abonye utuzuru, shwatu. Arabashaka bura beza, akajya abona umwiza ninjye gusa, n'uru rudigi n'uru runyenyanza, abona ninjye, ninjye, ninjye. Ah, baramubanye beza bate? Ngewe ndaryama. Uryamye ute ngo waramutwaye? Ninde wagushutse? Uwo muntu ngo nubwo urya uri kurya, shwatu. Haleluya! Reka Data tumuhe icyubahiro. Turarambana, tubyarana umwana, ubu dufite babiri: umwe afite imyaka 12, undi afite 3. Hagati y'imyaka 9 mbura urubyaro, nabwo nuzura umuntu urubwa, bati: "Ndaya se yabyara kabiri, yashaka kurera abe." Ariko Data ejo bundi muri 2020 mbona mpaye undi, aba nkuyeho igisuzugurira, mpaye undi wa kabiri. Haleluya! Imana yo kabyara. Nimutse hahirya, ndi kukubwira ngo uhinduke, ugire ute? Uhindure abantu, uhindure n'ibintu. Manuka hepfo hano Nyagasambu. Imana yari imbwiye ngo ujye guturayo. Mvuka Kimisagara, njya guturayo. Ntabwo ari ibintu byoroshye. Mvuye mu nzu zanjye njya gukodesha, ntabwo ari ibintu byoroshye. Ariko kubera ko nemeye kuba inshuti ya Yesu, nemera kujyayo. Haleluya! Nagezeyo bitoroshye. 2018 bafunga amatorero iwacu. Nari narakuze bagira resitora, utundazi nk'utwo, ducapati. Mbwira umugabo ni ngiye gukora amandazi. Nari mfite ibihumbi gusa 600, kubera ko muri uko kutumvira Imana, twanga kujya Nyagasambu. Imana yabitubwiye muri 2015, tujyayo na karindwi. Mu myaka 2 gusa ubutunzi twari dufite bwose bwarashize. Twagiye i Nyagasambu ntacyo tugira, ni ubundi buhamya. Ariko tugezeyo twongeye gutangira business, nishyuye inzu, nsigarana 40,000, nibyo nahereyeho manura udutebe mu rugo. Nari mfite firigo yo mu rugo, ndayizana. Nari mfite udusorori dutandatu, twa tundi dukurikirana, ndatuzana. Nari mfite n'ibiro bingahe bingahe, ntangira resitora. Ariko nari nzi gukora capati nziza iryoshye, ko nabikuriyemo. Nari nzi no gukora isambusa, iyo natwise ni igisambusa yitwa ikiraha. Hari abagore bavuze ngo kiraryoha, nta mugore udakunda ikiraha. Ibiraha rero nari nzi kubikora. Ntabwo nitaye ko ndi umushumba, kandi nubwo amatorero yafunze, njye nakoraga ingendo, urabyumva. Icyo gihe nari mvuye muri Kenya, udufaranga nari mbonye nitwo natangije nkora capati. Umukozi wanjye tugafatanya guteka, umugabo akishyuza. Natangiye capati 100. Natangiye resitora mu kwezi kwa munani ku itariki ya 1. Mu kwezi kwa mbere kuri 25 nari ntangiye iyindi ahandi hepfo hitwa Intunga, ihagaze miliyoni 4. Bya 40,000 byari bivuyemo miliyoni 4. Amen. Mu kwezi gukurikiraho kwa gatatu nari nguzemo imodoka yindi. Haleluya! Nk'uko n'abandi babigenza, nifashishije banki. Noneho za resitora nzishyiramo n'ama alimentation, ibintu biraguka, ibintu birazamuka, abantu babona ubuzima burahindutse. Mbirekamo abana nareraga, mbirekamo umugabo, nsubira mu muhamagaro, ntangiza ishuri ry'abana b'abamama babyariye iwabo. Abana nkajya mbafasha muri ya resitora yanjye, nkabaha igikoma, nkabaha iki, nkora akazi ko gufasha abantu, ko nabonaga bari abakene. Ndavuga ngo ibyo byose nimbona abana babo, nzajya mbona abamama mbaha ubutumwa. Ibyo bintu birankundikira, nkajya nifashisha ya resitora mfite igateka igikoma na twa tundazi nkora, nkakora umurimo wa Data. Buri wa kabiri nkagemura kwa muganga nifashishije resitora. Data ibyo bintu abiha umugisha, yabihaye umugisha, nkuramo church, nkuramo n'ishuri. Muri COVID church irahagarara kubera ko ahantu nakodeshaga banyishuje igihe kinini, umwaka uriya wose wa COVID n'ikindi kintu. Ariko impinduka noneho ndayizana, ndavuga ngo ubwo nafashaga abana, reka mbihindure, reka mfashe noneho abamama. Niko natangiye gufasha abamama babyariye iwabo, nshiduka n'abakobwa baza. Ibyo byarakomeje. Mu bushobozi Imana imangura amamashini, biga kudoda. Mu bushobozi Imana imangura ibikoresho bya salon, biga gusuka. Mu bushobozi Imana ima, mbigisha ya macapati, mbigisha n'iki. Byaje kurangira havuyemo NGO yitwa Ndi Umunyamahirwe. Uyu mwaka igiye gufungura iyindi branch ejo bundi mu kwa kane. Nuko natangiye mfite abakobwa barenga 70. Icyiciro cya mbere cyarangije, hagiye kuza abandi. Abandi baje mu by'ukuri barangije ari bake, barangije ari abakobwa 37, kubera nyine ibibazo muzi by'abakobwa babyariye iwabo: agomba gushaka amata, agomba. Kandi kugeza uyu munota nta muntu uramfasha, ninjye ukifasha na Kirisito wanjye. Urumva ntabwo umuntu wamwigisha, wishyura inzu, wishyura abarimu, ngo umuhe n'1000. Hari aho nanjye nagiye mbumva, ariko uko Data agenda abigenza neza, bizagenda bikura. Amen. Urumva rero ibyo nari ndi kuvuga, ntiwumvishe aho navuye, ntiwumvishe n'aho ngeze. Nawe rero birashoboka, wahinduka ugahindura abandi. Haleluya! Nsoza, niki kiri butume uhinduka? Ni ukuri bubanza umenya aho watsinzwe. Aho watsinzwe, we kwibabarira. Abantu benshi tuzize kwibabarira, ngo yarambabaje. Oya, ariko burya nawe waramubabaje. Tuzize, haleluya, gushaka ubuhungiro, ukabona umugabo ukamubonamo ubuhungiro. Hungira kuri Yesu, umugabo mwihorere. Reka we kwibabarira ngo njye siyambwira. Oya, ibi mwene Data tubwiye yuko bamuha breakfast, ushobora kubivuga mu rugo cyangwa ukabikora bakaguha ingumi. Genda buhoro, sibyo? Genda buhoro, buri rugo rugira ibyarwo. Amen. Wubake urwawe, ariko urwubakane ubwenge. Mu bintu namenye muri uru rugendo ni ugutsindwa. Amen. Debora ndatsindwa, menya ko nagasipiye. Ndatsindwa, menya ko nagize inshuti mbi. Ndatsindwa, menya ko niyanze. Nanjye bwanjye nisaba imbabazi hasi, nkavuga: "Debo, mbabarira. Zurufa, mbabarira. Ntabwo ninjye wakuraje mu nzoga, mbabarira. Naguhaye imbwa n'imisega, mbabarira. Umubiri wawe narawukinishije, mbabarira." Nisaba imbabazi njyewe. Ndatsindwa, nsaba abantu imbabazi. Abantu nirirwaga mblaminga ngo banyimye ibiryo, barabinyimye, bantumye umwana, banyohereje kwiga njya mu buraya. Ndabababarira, ndatsindwa, ndatsindwa. Nsanga nabonye amahirwe yo kwiga, ndi umuhanga, nigira ikirara. Nisaba imbabazi, nsaba n'imbabazi abanyishyuriye, ndatsindwa, ndatsindwa. Rero mu bintu biri butume uhinduka, emera gutsindwa, sibyo? Ndakwinginze, wikwihagararaho ugasanga urapfa n'umuntu akubwiye ngo byuka kare. Mutware buhoro buhoro buhoro, byuka unira, ariko wikwemera ko nuko. Oya, tsindwa, sibyo? Emera ko utsindwa, emera ko Imana ifata abantu badashoboka kugira ngo izabashobokanishe. Emera ko impamvu hashobora kuba hari intambara, nawe ushobora kuba ubifitemo uruhare. Tsindwa, emera gutsindwa. Amen. Ni iryo somo nakuyemo, kwemera gutsindwa. Abana bakarwana, nkajya guhungira kuri data, nkatsindwa, nkavuga ngo: "Mana, izi ni ingaruka zo gutsindwa kwanjye, bimfashemo." Mugabo atambwira uko ashaka, nkemera gutsindwa. Debora ntsindwa iminsi yose, iyo bigisha ndatsindwa. Njye ntabwo nakijijwe, ahubwo mpora nkizwa. Uko umuntu yigishijwe ndakizwa. Amen. Njye ntabwo ntunze, mpora ntunga. Nemera gutsindwa. Mwene data, reka nkubwire, ni iki kigiye gutuma uhinduka? Tsindwa. Amen. Nyuma yo gutsindwa naratsinze, nyuma yo kuneshwa ndaneshwa. Haleluya! Nyuma yo gusaba imbabazi ndazihabwa. Data abampera umugisha.